mu bindi bihugu misi aba misi ira gahunda ya misi imanagingwa n'abagore wenda aho ngaho risque zaba ari nkeye uravuga ngo ugiye kureba umwana w'umuhanga kumenya umuco byo kumenya ikinyarwanda no kumenya umuco ibyo byo nishingano ya buri munyarwanda yego biri muri etique ururimi umuco igihugu ariko kuvuga ngo kugaragaza ubuhanga ngo kumaza ngo president wa Zimbabwe no ushaka abahanga ushaka abahanga ajya muri rezilita za rebo rezi kire kigo kibereyeho iki kugaragaza nyina niko tushaka kureba ubuhanga bw'abakobwa utagiye muri rezilita za rebo iyaba Miss Rwanda yaheraga mu bigo by'amashuri abadirekiteri n'abadirektrice bagakubakagira bagatanga abo bana bakareba mu rezilita ya rebo naho kuvuga ngo urajya kuzana umuntu buri gihe yimukira kuri deuxième session buri mwaka arawusibira mwabaye Miss Donc ibigenderwaho ntibifatika. Kuba bidafatika bituma hari uwicika mu kiza w'umugani w'abarundi. Yego. Niyo mpamvu ashobora kuvuga ati rero uyu munsi uri utarara mu cyumba cyanjye ikambura ribura. Nguko uko bitangira. Iyo ababigendera kuri standards zifatika. Ntabwo biriya byakabaye. Icyakabiri ababyeyi bakaba hafi yabo bana. Umukobwa ushobora guhohoterwa akahisha ababyeyi n'udafitanye communication n'umubyeyi. N'udafite umubyeyi nubanye nabi n'umubyeyi ariko umuntu umukobwa ubanye neza n'umubyeyi no muri bisi bamukora kwibera gatakabwira nyina cyangwa se niyo mpamvu dutangiye kubibona kuko urabizi ko tumaze nk'imyaka 3 kabemu muri Miss Rwanda habari mabana barezwe bafite babarira bazwi bashobotse kuva 2009 irushanwa rya Miss Rwanda ritegurwa hano mu Rwanda kuzamuka kugira mu mwaka wa 2022 ari nawo turimo ubu ngubu mu Rwanda nyine hategurwa hakomeje kugenda hategurwa irushanwa rya Miss Rwanda ni irushanwa rikundwa n'abantu batari bake cyane cyane iyo ryabaye usanga abiganjemo urubyiruko babari imbere ya mateleviziyo yabo ndetse nahabereye igikorwa nyirizina bakeneye kumenya ngo ninde mukobwa uzahiga abandi muri uwo mwaka uyu mukobwa agahabwa impano nyinshi zirimo imodoka nziza guhabwa akazi kwemererwa n'ibigo bitandukanye umushahara w'ukwezi ndetse n'ibindi bintu bijyanye n'ubwiza ku mubiri we nko kwambara kwambikwa imyenda myiza gutunganyirizwa imisatsi ndetse yewe n'andi mahirwe menshi cyane tutarondora ariko adakunze kubonwa n'urubyiruko urwo arirwo rwose ngiby'ibihembo bihabwa Miss Rwanda iryo rushanwa rero ryatangiye kuri koroza cyane mu gihugu haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no ku bantu ku giti cyabo cyane cyane bavuga ibibazo bitandukanye biririmo byatangiye kumenyekana ubwo wari usanzwe aritegura byamenyekanye ko yatawe muri yombi kubyo tribuze kugenda tugarukaho muri iki kiganiro ese ababyeyi iryo rushanwa barifata bate baritekereza hiki muri studio zacu rero ku muryango TV turi kumwe n'umushyitsi ariko umusangwa ndetse uhahora umuntu wacu Karegeya Omar ngo hayikaze murakoze cyane Miss Rwanda subwa mbere yumvise ariko se iri rushanwa wa rusanzwe urizi ubundi wo rifataga gute no uko ndifata nta gihinduka ntabwo nkunda gukurikirana ibyaryo kuko ntinkaho ntaryemera introduction yawe iravuze ngo byatangiye kugira no ntabwo ari bwa mbere hari ubwo byigeze kuvugwaho ku kigira ngo no hari n'umuministri wigeze kuvaho ari muri Miss Rwanda nubwo atari byo byamukuyeho so ntabwo ari bwa mbere Miss Rwanda yaba yigaritse ingogo so mukuta yemera rero kumbwira turayizi nyine kuva 2009 ariko se urondo ibihembo Miss Rwanda bona abakobwa b'imyaka 18 19 20 imodoka ya miliyoni 15 je vais bien umushahara wa miliyoni buri kwezi yego mu gihe cy'umwaka yego where and good wabaye Miss 2009 2010 2010 ababaye ba Miss imbere aba Miss nk'icumi ba mbere b'imyaka yabanje bari hehe babayeho bate ubu nicyo cyakagombye kumenya ngo hari cyo byamaze ntekereza ko ruko yenda bari bagitangira iyo rushanwa wiba defanda nti bahari ubyo organizer arafunzwe reka mvuge nafungurwa uzamubaze nawe azavuga ibye ubu urambaza nge nk'umunyamakuru nk'umusesenguzi nk'umubyeyi
ariko nkakubwira ngo yajite abayinyuzemo babayeho bate ese bira bihembo burya reka nkubwire umushinga wose ikintu cyose gishobora kuba mu gihugu kavuge n'u Rwanda kitagaragaza accountability kiba cyoreka niba ibyo byose uvuze abaha Miss Rwanda umukobwa w'iriya myaka kere mbere bare bagana ibiro n'imyaka n'iki n'amashuri ariko niba tutabona ngo wabaye Miss Rwanda 2009 ubu ni wenda ni directrice de cabinet ni PS wa ministeri cyamaze cyane ko bavugaga ngo bareba n'ubwenge bara aha good bak oya byose ni njuga ndaza kubigusobanura kuko ntabwo ariyo Miss Rwanda ntabwo ariyo gahunda ibaye mu Rwanda abantu batabona kimwe ariko igacaho yego ubundi ngewe dukunda kuvuga ngo iyo ikintu abantu batakivugaho rumwe kitagaragaza umusaruro ariko kigakomeza kikabaho abari makabuko kabakomeye byanze bikunze ntago mbizi bisaba audit yego hagombye kuba audit ifatika kuri Miss Rwanda hanyuma abakobwa bajya gupigana batangira ari bangahe hakoreshwa amafaranga angana iki ku buryo uri umuhembwamo n'ababa baravunitse umwanya byabyaratwaye ntago bingana nta accountability bahera mu ntara utugari bakazamuka nibyo mubwira kazagira ku rwego rw'igihugu icyakabiri ngo bareba ubwenge urabeshye nta bwenge bareba iyo ushaka kureba ubwenge ujya he ubwenge babupimira kuri conscience intellectuelle yego conscience intellectuelle ntabwo ari ngombwa kwirwa abakobwa bazenguruka igihugu ntabwo ari ubwenge jya muri rebe ureba abagize A yego mu masomo yose numara kubabona ufate mu 20 ba mbere wenda aho ujye kureba ikimero n'ibindi ariko ubwenge ntabwo babupimira kukuvuga icyongereza ntabwo bamupimira kukuvuga igifaransa imanza cyo nta nikirimo urakoze cyane ntabwo bamupimira kukubera ikinyarwanda yego ubwenge bureberwa kuri bulletin amanota wagize urabyumva yego na conscience intellectuelle icyakabiri kuko ubwenge waruvuze hari uwo bigeze gushyiramo wanarase yabonye ibyo bintu byo nkubwira nyine ibyo rero bitagira accountability tuvuge ngo turahera kuri ibi ubwiza c'est relatif nta nubwo bari abajyamo ari beza ndaza kugisubiramo nk'umubyeyi yego ntabwo abajyamo bari ari beza ntabwo abajyamo ari abahanga kubera ko ntibagendera kuri resulta zasohowe na REB cyangwa WDA ikibaho paraporo y'ibyo umuntu yize so pratiquement nari ngiye kukubwira gahunda zijya ziza zimeze nka gutyo kanguru urugero zikabaho simvuze ko inzego z'igihugu zirangara ariko zinyurwa muri humye burana Miss Rwanda n'igicupuru umuntu yagiye agahangika abantu aca muri humye baba bihumugisha ariko nta mwaka n'umuraba ngurangire batayivuzeho nta numwe rwose reka nguru urugero niba ari 2018 2019 yigeze kuza umuntu muri convention yandika abantu sinzi kwiyandikisha basabaga niba ari 25 urubyiruko ruzo hari igihe bavugaga ngo urubyiruko ruze ngo ruhabwe akazi batange amafaranga ino som darija komsa abantu baruzura kuri konvesho hageze abantu 2000 kubera iki wakanza ahakomeye kuko urubyiruko abashomeri ni benshi bashaka amafaranga ni benshi ikindi cyo gihe bibazaga umuntu waje agahamagara kuri konvesho nka hoteli ko nkubwira nyine iriya gahunda yari igicupuri umunota wa nyuma bafata abantu ariko ntushobora kumbwira ukuntu ushobora gupanga gahunda y'igicupuri mu nzu nkiri yego convention mu gihugu ujya no gucukura toilette ukajya ukarangiza metero 3 byamenyekanye ariko umuntu agakodesha sale ya convention akabookinga ibyo kurya ari gahunda y'igicupuri abantu bakahagira ari benshi bakagera no muri sale kandi yarayariye ikindi ubona shaka kwereka ko uburyo ikintu mu gihugu gishobora gucaho kikiri kitari perfect ukayirutuva cyageze kuri finale Miss Rwanda yurumva kuva 2009 ubwo ni imyaka 13 kiraho ariko nta mwaka n'umurashira kitavuzweho ibintu ndaza kugera kuri ntuza indi gahunda ari hari abantu bahimba ama ONG yabaringa bati turihira abantu ariko akavuga ati kugira ngo bazarihira umwana Minervale hari yitwaga ni Marie Bright Hawati yakoreraga muri ino nzu irahahoze gare
umubyeyi ushaka gushyiramo umwana agatanga ibihumbi bitatu n'amafoto bitatu ku mwana ukazenguruka uturere nk'icumi abana bashaka ifashanyo ni bangahe ni benshi cyane ubabwirutse nzabarira primaire na secondaire ufata bitatu ku mwana urabyumva ubwo abana ibihumbi bitatu ni miliyoni eshatu miliyoni icyenda cyenda miliyoni icyenda ni ibihumbi bitatu abana ibihumbi bitatu miliyoni icyenda yego miliyoni icyenda ugakomeza iyo yaraje ibaho byaravuzwe muri kire na ngoma umuntu wagendaga yegeranya abantu batanga ibihumbi bingahe hagiye kuza inkunga acaho byaraje hari inkubiri yigeze kuza ngo agiye guha amafaranga abagore batanga icumi manza byarabaye mu gihugu cyose barayabonye ayo ngaho ntayo babonye nyuma yaje kuza byarabaye ni byinshi ibyo bintu byose ndashaka kukwereka ko ntabwo Miss Rwanda ari cyo kikorwa cya mbere kitavugwaho rumwe kirimo amafuti n'amanyanga menshi ariko kikagumaho hanyuma rero uruhare rw'ababyeyi nakweretse yego ubuhanga se yari bupimirwa ubwiza se yari bupimirwa ababyeyi rero kuba Miss Rwanda aba kuyitabira ubundi agombye kubanza consentement y'umubyeyi yego iyo umubyeyi afite mu ruhare biriya biba akurikirana umwana uri muri Miss Rwanda kuri buri etape amubwira amuganiriza yanaza akamubwira ubwo iyo umubyeyi yabigizemo uruhare abona raporo ariho ngira ngo ubu ngubu byatangiye ku uriya muhungu yafashwe yatawe muri yombi ari gukurikiranwa na RIB ni ukubera ko ababyeyi basobanutse batangiye kohereza abana muri Miss Rwanda mbere abantu barabidegrijaga hakajya y'umwana wirira ufite umubyeyi udasobanutse cyangwa se udategekwa n'umubyeyi udakomunika n'umubyeyi ubu rero hatangiye kugeramo abana bafite ababyeyi basobanutse bakurikirana bacatinga mwagiye muri boot camp hehe mwari iki mwaryamye mute icyumba urimo ni kangahe noneho na za message zo kuvuga ati ndi mu cyumba runaka hari uri kunkomangira nabyo akabibwira umubyeyi ubu nibwo bitangiye kugira gute ariko na mbere bivuga ko nta rimwe Miss Rwanda yigeze kujya hari umudamu nabonye ahantu yagigeze gutanga ikiganiro ngira ngo ni kuri TV 10 uwitwa Jory Murenzi avuga ati bira nukuragiza abana ibirura anavuga ati mu bindi bihugu abamisi ira gahunda ya misi imanagingwa n'abagore wenda aho ngaho risque zaba ari nkeye ariko uriya muhungu n'ikipe ye harimo n'abandi nubwo ariwe wafashwe wenyine ntago nahamya ko ari we wikora wenyine nubwo ari umuyobozi sisiteme imeze ite ihohoterwa rishingiye ku gitsina nk'uko murangira Dr. Murangira uvugira RIB yabivuze yego ibijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina muri Miss Rwanda ariko si ukuvuga ngo ubwo urumva mu mategeko niryo teniyo terime ariko tubyite bishobora kuba kubasambanya bishobora kuba kubahohotera hari seruma kubafata ku ngufu bakoresha ibyo badashaka kubacuruza yego kubera ko ntabwo uriya muhungu w'umujenere se yose buri mwaka yatereta abakobwa bari muri Miss Rwanda ukuntu bangana n'umubare wabo ahubwo hakaba ashobora kuba komisiyoneri w'abandi bafite amafaranga indani mu gihugu cyangwa hanze yacyo yego kubera ko n'indege zirategwa rwose cyane oya gihamya ziraha nako bo pagihamya ko mutire abantu barabivuga abahanzi bo mu bindi bihugu za Nigeria abakomeye mu bindi bihugu Central Africa cyangwa Chad ibintu nk'ibyo byose bizagaragara ariko hari n'ibitazagaragara bitazabonerwa gihamya ariko biba so abana abakobwa bajya muri Miss Rwanda bamwe nibo batangiye kugenda bavuga uko byagenze yego no mu myaka yashize bakavuga bati byagenze bitya bamwe bagatobora bakavuga ati ibyo ni ibisanzwe twebwe twari tuzi ko ariko bigenda ariko kubera iki nyine ni igikorwa kigoye gukorera audit accountability yacyo utapfa kubona kubera ko kirashingira ku bintu bidafatika uravuga ngo ugiye kureba umwana w'umuhanga kumenya umuco byo kumenya ikinyarwanda no kumenya umuco ibyo byo ni inshingano ya buri munyarwanda yego biri muri etiki
ururimi umuco igihugu ariko kuvuga ngo kugaragaza ubuhanga ngo kumaza ngo president wa Zimbabwe ndo ushaka abahanga ajya muri rezi ritazareba rezi kire kigo kibereye ho iki kugaragaza nyina mu tushaka kureba ubuhanga bw'abakobwa utagiye muri rezi ritazareba iyaba Miss Rwanda yaheraga mu bigo by'amashuri abadirekteri n'abadirektrisi bakagira bagatanga abo bana bakareba mu marezita ya rebu naho kuvuga ngo urajya kuzana umuntu buri gihe yimukira kuri deuxième session buri mwaka arawusibira ngo abaye Miss ibigenderwaho ntibifatika kuba bidafatika bituma hari uwicika mu cyiza wa mugani w'abarundi niyo mpamvu ashobora kuvuga ati rero uyu munsi uri utarara mu cyumba cyanjye ikambura ribura nguko uko bitangira iyaba bigendera kuri standards zifatika ntabwo biriya byakabaye icya kabiri ababyeyi bakaba hafi yabo bana umukobwa ushobora guhohoterwa agahisha ababyeyi n'udafitanye communication n'umubyeyi n'udafite umubyeyi n'ubanye nabi n'umubyeyi ariko umuntu umukobwa ubanye neza n'umubyeyi no muri bisi bamukora kwibera agatakabwira nyina cyangwa se niyo mpamvu dutangiye kubibona kuko urabizi ko tumaze nk'imyaka itatu kabemu muri Miss Rwanda habarimo abana barezwe bafite babarera bazwi bashobotse ubwo rero abo byagiye bibaho bagaceceka niba abandi badafite abo babwira ariko puroboma harimo umubyeyi ukurikirana umunsi ku wundi umwana wanjye yagiye ariko ngomba kumenya uko abayo niba yaramukurikiranaga muri interina ntabwo muri Miss Rwanda ariwe atamukurikirana hanyuma rero bamubwira ati uyu munsi uraraha cyangwa se irere are akabwira umubyeyi karyangiza amahirwe yo kubona kuba turi kumwe nk'umubyeyi kandi ubyiruye ariko nanone ntago turi buze kwirengagiza nibyo koko uri umubyeyi ari kurerera I Kigali ntago turi buze kwirengagiza aba babyeyi bari mu cyaro no mu ntara bahuye na Miss Rwanda bayumvise kuri radio kuri televiziyo zikamamazwa nubwo bwose twagerageje kugaruka ku buryo yaciye mu cyuho inzego zo hejuru nazo zikayiha go ahead niko nabyita inzego z'umuco inzego z'idunya bose bakabyo oya nubu biracyahari buretse gatoya buretse gatari kinini nibagiwe nubu biracyahari iracyakomeza ko ntago kuba bahagaritse ura muhungu bivuga ko bayihagaritse ariko ababyeyi benshi including nuriya wabaye mu bajaji benshi babumva yavaho ayikindi arundi numvise ngirango ni Mike Karangwa avuga ati bampamagara bambwira ngo abana bacu muraboretse yego abavuga butumwa abasengera igihugu rwose bagobye kubireba rero bintu nta muco urimo nicyo nangiye kukubaza nk'umubyeyi uri hariya ahantu wabonye nyine Miss Rwanda yahawe ikaze muri ubwo buryo ikajya muri media ikanyura ahantu hose bakajya mu ntara bakamamaza umubyeyi yakagombye ufite umwana we w'umukobwa yakagombye guhita atekereza gute ku kintu nk'icyo ngicyo kije kubera ko dukurikije ingero waduhaye n'ubundi ntago twavuga ngo ibikorwa nk'ibyo ngibyo tuzabikumira ijana ku ijana yenda nubwo hatewe intambwe yo gutangira kubitekerezaho ntekereza ko ari ubwenge bw'ababyeyi bwatangiye kugenda buzamuka yenda bitewe n'iterambere naryo riri kugenda riza umubyeyi yakagombye gutekereza iki mu gihaje ibikorwa nkabiriya bishaka guha uburenganzira umwana we w'umukobwa ubyiruka twavuga ko nabwo tutatinya kuvuga ko buri hejuru butandukanye nubwo mu gihugu twari dusanzwe turimo yakagombye gutekereza iki kwikubitira mbere yo kohereza umwana we babyagora nabo kamuhereza se mujya awanjye sinamuhereza kiri cyambere nubwo burenganzira uri kuvuga simba ubona platform z'abakobwa kugira ngo bagaragare ntabwo ari ziriya umukobwa w'umunyarwanda yagaragariraga ku rubohero uyu munsi dufite amatsinda dufite abo mu Mbuto Foundation dufite amakarabu dufite ama club de danse traditionnelle aho niho abakobwa bazamukira ntabwo no harimo n'akandi kana ahubwo gushegera imodoka ya miliyoni 15 ufite imyaka 18 nacyo ni ikibazo nyoko ntiyayitunze urumva yagenze mu yaso na so wayiguze afite 30 wowe urashaka gutunga imodoka ya miliyoni 15 ku myaka 18 no iyo ni emirasiyo ariko itari fonde erega u Rwanda dufite ritime tugenderaho buri mwaka guha umukobwa umwe miliyoni imodoka ya miliyoni 15 bimaze iki kurusha uko ayo mafaranga yose izo miliyoni 15 niyo ngiye imwe wakavuze uti mukuru du projet mugire mutya mwiga ikoranabuhanga ibintu nk'ibyo bakiga ibindi donc barashika nubwo ukabona bwose baje bose kubera iki ya modoka na ya mafaranga bizahabwa uyu rudore umuntu umwe uyu rudore
uziko ari yakabaye nka buruse wabashakiramo buruse bakobwa 10 cyangwa 15 ugendeye ku bwenge kugendera ku bwenge ni resulta za rebo yego naho ibyo kumbwira ngo ababyeyi baruhereza okay uwamwohereza yo nibyo nakubwiye ni ukuvuga ngo aramukurikirana akambwira ati dorugiye muri ibi akanamutegura bari abagenda bakinyuragura amatazi na karere avukamo ntaguri yabavuganye n'umubyeyi ntabwo umubyeyi buzima yakoreza umwana atabaje kumbwira ati dore dutuye muri uyu mudugudu dore ministre w'intebe yitwa kanaka dore akarere dutuyemo kitwa gutya na meya yitwa guri umuntu akajya na intara ya Gasabo intara ya Gasabo kuko wabuganye ni basese zirwa zigendera gusa ukibaza ibyo bintu ari ubipakitse niba harimo n'urwenye kumbwira rero ngo media zirashika aba arimo amafaranga ni umwanya wa publicity ariko nabyo kuvuga ngo abantu bari gukorera amafaranga hejuru y'ibintu binyuranyije n'umuco hejuru y'ibintu bitari gutanga umusaruro hejuru y'ibintu biri kwangiza abana hejuru y'ibintu abantu bari guca impande barusahurira mu nduru ayo mafaranga yaro rero ehida bakayashyira muri gumaguma ehida bakayaha makipe bakavuga igikombe cy'amahoro cyangwa se akubaka ibigega mu midugudu y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi byose bira byose ni ibiba biri gupfa ubusa kuko nta kintu kizima reba aha buretse nkwereka urugero nakubajije abo kuva 2009 bameze bate simvuze ko babeze nabi ariko ntabwo bagaragara ahantu nta nuraba visi bene yore ngo tubimenye twumve ko ka kantu ya etape yaciyemo yagize iki mu marira sibyo ahubwo abo turi kubona n'abantu bari kuvuga ibintu niba ari ibishego niba ari ubushizi bw'isoni bugeze ukumva wisabaga binyana zimbwa kuri social media yabaye Miss ngo musaruro wa Miss Rwanda yabaye Miss Rwanda rwose none subwo banagize icyitegererezo ariko tugaceceka na rimwe ariko tugaceceka ababyeyi turacecetse abavugwa butumwa abihaye imana abayobozi turarebira none bigeza aho uriya muhungu ashobora kuba yatewe miliyoni 2 ari bya cyekwako bishobora no kutamo amana babone ijya muri parike ariko kuba byaketswe ni kibazo urya nta attention nta mwotsi nandi uri vugira ubusa kugasoza cyane eh uko biri kose kuko kuki batatwaye wowe kuki bitatwaye wowe igafaturiye byanze bikuze waho n'icyo bashaka kubura ibimenyetso ariko wendo message ushaka kwandika ngo ngwino mu cyumba cyanjye ariko kuza mu cyumba cy'umuntu ntago ari cyaha ntago bitanga bivuze ko ibyo wabugani wabikoze cyane ko none igikorwa nyirizina ikibinyizo kikabura eh ariko uko biri kose nta gihe Miss Rwanda itavuzwe buriya umuministre nanze kumuvugaho kubera ko yanigendeye yego ariko byaravuzwe bivugwa bari za gisenyi byabanje kuvuga ibutare birangira bivugwa igisenyi nubwo nyuma tugeze no gukora ikiganiro nawe atubwira ati nako atubwira ati ntabwo byari bifitanye isano ariko no kuba umunsi wo kumuvanaho byara profesi iyo Miss Rwanda yego ntabwo wapfa kubitandukanya donc ubu ministre bwe abuheruka ari igisenyi muri sare bari muri Miss Rwanda ntaho byari bihuriye nkurikije uko yavuze kandi ntagiye ari ngo tumusabe ibisobanuro ariko kubihuza nayo na Miss Rwanda nayo nacyo bwacyo ari cyo kivuze so rero abanyarwanda ni bongere bicare barebe mu Miss Rwanda iri kutuzanira iki unfortunately dukunda kuvuga ibintu abantu bakagira ngo turi abasazi cyangwa se bakagira ngo ni ukurwanya nyuma bikazageraho bikagira abantu bakazabibona ariko si mbona umuntu ujya kudefanda Miss Rwanda usibye gukorera abakorera amafaranga byo ndabyumva ariko bakadakoreye ku bundi buryo hari n'ikindi kintu nshaka ko nacyo kigaragara wambwa n'abantu tutaje dushaka kwita ngo tunakirebe muri iyo Miss Rwanda twavugaga icyo ni kimwe kimaze kumenyekana kibyakorerwagamo imbere yenda tutamenya ariko ari nibibera ku karubanda nibaza ni ese babandi bareberera urubyiruko bakomeza bavuga bati turakeneye iterambere ry'igihugu rinyuze mu rubyiruko ugasanga wa Miss watowe hari imishinga bagendera bavuga ngo batora aba Miss ugasanga harabiyemeje imishinga ngo yo gukura nga abagore bo mu cyaro ngo kubaremera ngo kugira babazamure mu iterambere babafasha gucuruza ibyo byaravuzwe abandi bakavuga bati tuzafasha urubyiruko kuva mu byo byabwenge ni imishinga myinshi cyane nawe agiye yumva kuki iyo mishinga itaba Miss yato ahabwa na bya byose twavugaga ariko ugasanga wa mushinga watumye ahabwa ayo mahirwe yo gutorwa ntiyogiye mu bikorwa nuko ari igicupuri ubundi se Miss Rwanda
umumisi umwe uza buri mwaka n'ujya gukora ibyo ibyananiye leta ibyo bya bwenge niyo responsibility za minsi cyane n'izi responsibility za leta inzego zirahari abagore bo mu cyaro SNF imaze imyaka ingahe Miss ni uzakebura ikibazo cyananiye SNF Nije Prophet ifite imyaka ingahe nibyo niba byarayinaniye Miss niki agira iyihe budget ese ko kwa mugandi byanyu niba uvuga niba afite ubwenge ukiba data bamujyana ngabe nka mayor cyangwa age muri iyo ministeri ifite umushinga ifite yakagubye kugira umushinga w'umuteza imbere ku giti cye cyangwa uteza agace runaka ibyo ndabyumva ariko uvuga ngo tageti n'abagore mucyaro abagore mucyaro n'aba leta niba leta yarabananiwe wowe ntacyuri Keretse ukoze ubushinga UN women babyumva ibyo bya bwenge iwawarira hari bajyayo bakagaruka bagasubirayo mu misi gutise umuntu umwe gusa inzego zarananiwe umuntu arekoye rakademo nkuko karegeye bivugaga Miss Rwanda imaze imyaka igera kuri 13 ni igitekerezo cyazanywe n'uyu ngu ishimwe Dieudonné watawe muri yombi ashinjwa akekwaho kuba ari ibyaha bifitanye isano no guhohotera abakobwa bayirimo muri iyo myaka 13 nta wamenya niba koko byarakorwaga wagerageje kudusobanura avuga uti ashobora kuba ari umwe yenda wafashaga kugira ngo ubwo byo twakita nk'ubucuruzi ndi kwatanya ko harimo mafia harimo mafia uri ari we meneur du jeu ari uyiyoboye mafia irimo ihohoterwa gucuruza kugira gute ibyo byose uri ari we chef d'orchestre chef de ariko nta mwaka Miss Rwanda itagizweho Central Africa cyangwa Chad ibintu nk'ibyo byose bizagaragara ariko hari nibitazagaragara bitazabonerwa gihamya ariko biba So abana abakobwa bajya muri Miss Rwanda bamwe nibo batangiye kugenda bavuga uko byagenze. Yego. No mu myaka yashize. Bakavuga bati byagenze bitya bamwe bagatobora. Bakavuga ati ibyo ni ibisanzwe twebwe twari tuzi ko ariko bigenda. Ariko kubera iki nyine ni igikorwa kigoye gukorera audit accountability yacyo utapfa kubona. Kubera ko kirashingira ku bintu bidafatika. Uravuga ngo ugiye kureba umwana w'umuhanga kumenya umuco byo kumenya ikinyarwanda no kumenya umuco ibyo byo nishingano ya buri munyarwanda yego biri muri etique ururimi umuco igihugu ariko kuvuga ngo kugaragaza ubuhanga ngo kumaza ngo president wa Zimbabwe ndo ushaka abahanga ajya muri rezi bitazareba rezi kire kigo kibereye iki kugaragaza nyina niko dushaka kureba ubuhanga bw'abakobwa utagiye muri rezi bitazareba Iyaba Miss Rwanda yaheraga mu bigo by'amashuri abadirektori n'abadirektrice bagakubakagira bagatanga abo bana bakareba mu marazita ya rebu naho kuvuga ngo urajya kuzana umuntu buri gihe yimukira kuri deuxième session buri mwaka arawusibira ngabaye Miss Donc ibigenderwaho ntibifatika kuba bidafatika bituma hari uwikika mu kiza w'umugani w'abarundi yego niyo mpamvu ashobora kuvuga ati rero uyu munsi uri utarara mu cyumba cyanjye ikambura ribura nguko uko bitangira iyaba bigendera kuri standards zifatika ntabwo biriya byakabaye icyakabiri ababyeyi bakaba hafi yabo bana umukobwa ushobora guhohoterwa akahisha ababyeyi n'udafitanye communication n'umubyeyi n'udafite umubyeyi n'ubanye nabi n'umubyeyi ariko umuntu umukobwa ubanye neza n'umubyeyi no muri bisi bamukora kwibera agatakabwira nyina cyangwa se niyo mpamvu dutangiye kubibona kuko urabizi ko tumaze nk'imyaka 3 kabemu muri Miss Rwanda haba arimo abana barezwe bafite babarira bazwi bashobotse ubwo rero abo byagiye bibaho bagaceceka niba abandi badafite abo babwira ariko puromboma harimo umubyeyi ukurikirana umunsi kundi umwana wanjye yagiye ariko ngomba kumenya uko abayo niba yaramukurikiranaga muri interina ntabwo muri Miss Rwanda ari batamukurikirana hanyuma rero bamubwira ati uyu munsi uraraha cyangwa se irere are akabwira umubyeyi karyangeza amahirwe ko kubona kuba turi kumwe nk'umubyeyi kandi ubyiruye ariko nanone ntago turi buze kwirengagiza nibyo koko uri umubyeyi ari kurerera Kigali ntago turi buze kwirengagiza aba babyeyi bari mu cyaro no mu ntara bahuye na Miss Rwanda bayumvise kuri radio kuri televiziyo zikamamazwa nubwo bwose twagerageje kugaruka ku buryo yaciye mu cyuho inzego zo hejuru nazo zikayiha go ahead niko nabyita inzego z'umuco inzego z'idunya bose bakabyo oya nubu biracyahari buretse gato ari kinini nibagiwe nubu biracyahari iracyakomeza ko ntabwo kuba bahagaritse uriya muhungu uvuga ko bayihagaritse ariko ababyeyi benshi including nuriya wabaye mu bajaji benshi babumva yavaho hari kindi arundi numvise ngira ngo ni Mike Karangwa avuga ati bampamagara bambwira ngo
abana bacu muraboretse yego abavuga butumwa abasengera igihugu rwose bagombye tagombye kubireba rero nta muco urimo nicyo nangiye kukubaza nk'umubyeyi uri hari ahantu wabonye nyine Miss Rwanda yahawe ikaze muri ubwo buryo ikajya muri media ikanyura ahantu hose bakajya mu ntara bakamamaza umubyeyi yakagombye ufite umwana we w'umukobwa yakagombye guhita atekereza gute ku kintu nk'icyo ngicyo kije kubera ko dukurikije ingero waduhaye n'ubundi ntago twavuga ngo ibikorwa nk'ibyo ngibyo tuzabikumira ijana ku ijana yenda nubwo hatewe intambwe yo gutangira kubitekerezaho ntekereza ko ari ubwenge bw'ababyeyi bwatangiye kugenda buzamuka yenda bitewe n'iterambere naryo riri kugenda riza umubyeyi yakagombye gutekereza iki mu gihaje ibikorwa nkabiriya bishaka guha uburenganzira umwana we w'umukobwa ubyiruka twavuga ko nabwo tutatinya kuvuga ko buri hejuru butandukanye nubwo mu gihugu twa dusanzwe turimo yakagombye gutekereza iki kwikubitira mbere yo kohereza umwana we babyagora da bo kamuhereza se mujya awange uwange sinamuhereza kiri cyambere nubwo burenganzira uri kuvuga simbubona platform z'abakobwa kugira ngo bagaragare ntabwo ari ziriye umukobwa w'umunyarwanda yagaragararaga ku rubohero uyu munsi dufite amatsinda dufite abo mu Mbuto Foundation dufite amakarabu dufite ama club de danse traditionnelle aho niho abakobwa bazamukira ntabwo no harimo nakandi kana ahubwo gushegera imodoka ya miliyoni 15 ufite imyaka 18 nacyo ni ikibazo nyoko ntiyayitunze urumva yagenze mu yaso na so wayiguze afite 30 wowe urashaka gutunga imodoka ya miliyoni 15 ku myaka 18 no iyo nemirasi ariko itari fonde reka u Rwanda dufite ritime tugenderaho buri mwaka guha umukobwa umwe miliyoni imodoka ya miliyoni 15 bimaze iki kurusha uko ayo mafaranga yose izo miliyoni 15 niyo ngiye imwe wakavuze uti mukuru du projet mugire mutya mwigikoranabuhanga ibintu nk'ibyo bakiga ibindi donc barashika donc ukabona bose baje bose kubera iki ya modoka na ya mafaranga bizahabwa uyu rudore umuntu umwe uyu rudore uziko ari yakabaye nka buruse wabashakiramo buruse abakobwa 10 cyangwa 15 ugendeye ku bwenge kugendera ku bwenge ni resulta za rebo yego naho ibyo kumbwira ngo ababyeyi baruhereza okay uwamwoherezayo nibyo nakubwiye ni ukuvuga ngo aramukurikirana akamubwira ati dorugiye muri ibi akanamutegura bari abagenda bakinyuragura amatazi na karere avukamo ntabwo uriya bayavuganye n'umubyeyi ntabwo umubyeyi buzima yakohereza umwana atabaje kumbwira ati dore dutuye muri uyu mudugudu dore ministre w'intebe yitwa kanaka dore akarere dutuyemo kitwa gutya na meya yitwa gutya umuntu akajya na intara ya Gasabo ntara ya Gasabo kuko ni basese zirwa zigendera gusa ukibaza ibyo bintu hari ubipakitse niba harimo n'urwenya kumbwira rero ngo midia zirashika haba harimo amafaranga ni umwanya wa publicity ariko nabyo kuvuga ngo abantu bari gukorera amafaranga hejuru y'ibintu binyuranyije n'umuco hejuru y'ibintu bitari gutanga umusaruro hejuru y'ibintu biri kwangiza abana hejuru y'ibintu abantu bari guca impande barusahurira mu nduru ayo mafaranga yaro rero ejo bakayashyira muri gumaguma ejo bakayaha amakipe bakavuga igikombe cy'amahoro cyangwa se akubaka ibigega mu midugudu y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi byose bira byose ni ibiba biri gupfa ubusa kuko nta kintu kizima reba aha buretse nkwereka urugero nakubajije abo kuva 2009 bameze bate simvuze ko babeze nabi ariko ntabwo bagaragara ahantu nta n'uraba visi bene yore ngo tubimenye twumve ko ka kantu ya etape yaciyemo yagize iki mu marira sibyo ahubwo abo turi kubona n'abantu bari kuvuga ibintu niba ari ibishego niba ari ubushizi bw'isoni bugeze kumva wisabaga binyana zimbwa kuri social media yabaye Miss nguwo musaruro wa Miss Rwanda yabaye Miss Rwanda rwose none se ubwo banagize icyitegererezo rimwe na rimwe ariko tugaceceka ababyeyi turacecetse abavugwa butumwa abihaye Imana abayobozi turarebera none bigeze aho uriya muhungu ashobora kuba yatewe miliyoni hari ibyo akekwaho bishobora no kutamuha amana babona ijya muri pariki ariko kuba byaketswe ni ikibazo attention nta mwotsi nandi uri vugira ubusa ku gasozi cyane uko biri kose kuko kuki batatwaye wowe
Kuki kiri bitatwaye wowe igafaturiye byanze bikuze wa cyo bashaka kubura ibimenyetso ariko wendo message ushaka kwandika ngo ngwino mu cyumba cyanjye ariko kuza mu cyumba cy'umuntu ntago ari cyafu nakubitanga yivuze kujye bya byo wabugani wabikoze cyane ko none igikorwa nyirizina ikibinyizo kikabura ariko uko biri kose nta gihe Miss Rwanda itavuzwe buriya umuministre nanze kumuvuga aho kubera ko yanigendeye yego ariko nange byaravuzwe bivugwa byabanje kuvuga ibutare birangira bivugwa igisenyi nubwo nyuma tugeze no gukora ikiganiro nawe atubwira ati nako atubwira ati ntabwo byabifitanye isano ariko no kuba umunsi wo kumuvanaho byaraprofesiye iyo Miss Rwanda yego ntabwo wapfa kubitandukanya donc ubuministre bwe abuheruka ari igisenyi muri sare bari muri Miss Rwanda ntaho byari bihuriye nkurikije uko yavuze kandi ntagiye ari ngo tumusabe ibisobanuro ariko kubihuza nayo na Miss Rwanda nayo nacyo bwacyo ari cyo kivuze so rero abanyarwanda nibongere bicare barebe mu Miss Rwanda iri kutuzanira unfortunately dukunda kuvuga ibintu abantu bakagira ngo turi abasazi cyangwa se bakagira ngo ni ukurwanya nyuma bikazageraho bikagira abantu bakazabibona ariko simbona umuntu ujya kudefanda Miss Rwanda usibye gukorera abakorera amafaranga byo ndabyumva ariko bakadakoreye ku bundi buryo hari n'ikindi kintu nshaka ko nacyo kigaragara wa mugana abantu tutaje dushaka kwita ngo tunakirebe muri iyo Miss Rwanda twavugaga icyo ni kimwe kimaze kumenyekana kibyakorerwagamo imbere yenda tutamenya ariko ari nibibera ku karubanda nibaza ni ese babandi bareberera urubyiruko bakomeza bavuga bati turakeneye iterambere ry'igihugu rinyuze mu rubyiruko ugasanga wa Miss watowe hari imishinga bagendera bavuga ngo batora aba Miss ugasanga harabiyemeje imishinga ngo yo gukura ngabagore bo mu cyaro ngo kubaremera ngo kugira babazamure mu iterambere babafasha gucuruza ibyo byaravuzwe abandi bakavuga bati tuzafasha urubyiruko kuva mu byo byabwenge ni imishinga myinshi cyane nawe agiyumva kuki iyo mishinga itaba Miss yatowe ahabwa na bya bintu byose twavugaga ariko ugasanga wa mushinga watumye ahabwa ayo mahirwe yo gutorwa ntiwagiye mu bikorwa nuko ari igicupuri nuko ari igicupuri ubundi se ubundi se Miss Rwanda umumisi umwe uza buri mwaka nujya gukora ibyo ibyananiye leta ibyo byabwenye niyo responsibility za Miss cyangwa izi responsibility za leta inzego zirahari abagore bo mu cyaro senefu imaze imyaka ingahe Miss ntuza cyabura ikibazo cyananiye senefu nije profet ifite imyaka ingahe niba byarayinaniye Miss ni iki agira iyihe budget ese koko wa mugani byanyu niba avuga niba afite ubwenge mukiba data wo mujyana ngabe nka meya cyangwa ajye muri iyo ministeri ifite umushinga ifite yakagombye kugira umushinga w'umuteza imbere ku giti cye cyangwa uteza agace runaka ibyo ndabyumva ariko uvuga ngo tageti n'abagore mu cyaro abagore mu cyaro n'aba leta niba leta yarabananiwe wowe ntacyo uricyo keretse ukoze umushinga UN women urabyumva ibyo byabwenge iwawarira hari bajyayo bakagaruka bagasubirayo mu misi gutese umuntu umwe gusa inzego zarananiwe umuntu arekoye rokabem nkuko karegeye wabivugaga Miss Rwanda imaze imyaka igera kuri 13 ni igitekerezo cyazanywe n'uyu ngu ishimwe Dieudonné watawe muri yombi ashinjwa akekwaho kuba ari ibyaha bifitanye isano no guhohotera abakobwa bayirimo muri iyo myaka 13 ntawamenya niba kuko byarakorwaga wagerageje kudusobanura avuga uti ashobora kuba ari umwe yenda wafashaga kugira ngo ubwo byo twakita nk'ubucuruzi ndwa tena ko harimo mafia harimo mafia uri ari we meneur du jeu ari uyiyoboye mafia irimo ihohoterwa gucuruza kugira gute ibyo byose uri ari we chef d'orchestre chef d'orchestre ariko nta mwaka Miss Rwanda itagizweho question mark ibyo byose barabyibazaga abantu bakomeza kubigira barabyibaza ariko nibatanga ibisubizo kukigumaho ubundi kukigumaho ese haruze n'utanga igitekerezo ati abanyarwanda dutore n'ibigumaho cyangwa irorere kubibona tugaceceka nibyo nkunda kuvuga ngo agasozi ishyano rishobora kugwa ahantu rikogomeza rikimonogoza uyu munsi abakobwa bane mu bandi mirongo bari bitabiriye Miss Rwanda ya 2022 nibo bafashe iya mbere bajya kurega uyu mugabo ishimwe bavuga ko bafite ibimenyetso bigaragaza ko yabahohoteye yabakoreye ihohoterwa rishingiye ku gitsina
bazagaragaza ibimenyetso nubwo tutaramenye ibyo ari byo mu bitangazamakuru nibyo niko bavuze ariko nkibaza nti kuki uyu munsi kuki aba bakobwa ari bo bafashe ya mbere yo kujya gutanga ikirego nuko abandi hari uburyo bapfukwaga umunwa ntago nibaza abandi ubwo bimeze batanze amakuru kubera ko batanze amakuru kubera ku kirego ikiri penale cyo biragikurikirana pariki kazakiburana uvuze hari n'umukobwa wavuyemo hagati ego hari umukobwa umwe warushinzwe itangazamakuru ndetse nawe yari miss yabaye miss muri bibiri Megan uravuga Megan nko muri wivanye muri komite aha ariko hari n'umukompetitor none hari n'umukobwa ko kwavuyemo wari mwirushanwa wikuyemo aravuga ngo nawe afite ibyamuvanyemo n'uriya muntu wa uriya mudamu watangiranye nabyo wabaga muri jiri witwa nani murenzi jori namubonye jori nawe yivanyemo aranavuga ati nihagarare cyangwa bayiragize abadamu aho kuyiragiza ibirura ni nayo terme yakoresheje agatanga n'igihe avuga ati mu bindi bihugu icungwa n'abagore so niba hano ibyo bintu byose birabara uriya mudamu yaravuze ari abantu baravuga bayibayemo uwo Mike Karagwa akavuga ukuntu abantu bagiye bamuhamagara nubwo we yabidefendaga ariko akavuga ati abantu ntibayizeye bamwe barampamagara ati abana bacu magize ibirumbo bigakomeza hasigaye kumenya ngo nibande bafitemo inyungu uriya muhungu byamuhama bitamuhama ariko ntakora wenyine ntabwo akora wenyine iyo ubonye ikintu rero kibaho bugacya kikagaruka kivugwa bibeze nka bimwe byo mu magare yego magare byavuzwe imyaka myinshi bigera ku munota wa nyuma umwana w'igicumbi mu murenge wa Nyamiyaga ngira ngo niwe wabaye imbarutso birangira wari wayoboraga federasiyo ferwasi avaho urabyumva byarabaga ariko iyo biba abantu bagafunga amaso itangaza bakuru rikandika abantu bakavuga bikagutyo tu abari impamvu abari ubiri inyuma ubyungukiramo niyo mpamvu uriya muhungu ntabwo ari wenyine naho byamuhama naho bitamuhama reisite yifatwa rye yakabaye kwerekana shene yose yababifitemo uruhare ntabwo ari we wenyine ntabwo yikoresha yego ntabwo bishoboka icyo bizatanga bitumye n'abantu bongera gukanguka bakavuga bati ese umukobwa wanjye wamugani namwohereza gahehe hari n'ibindi bintu byagaragaraga muri Miss Rwanda abantu bashobora kureba indangagaciro z'abanyarwanda kazi twese turazizi batangiye guhera ku myaka mike ya 18 kugira nko kuri 21 bavuga bati byibuze twakizera ko uyu nguyu n'utwenda tugaragaza umubiri nitwo nagiye kugaruka nko base iyo bagenda bari abana bakabambika kuriya ntabwo tumenyereye mu muco nyarwanda ka memo abagishyize muri PC bari kwigaragaza se we mubyeyi ubundi wumvaga ko hari ikizima wategereza mwari yarushanwa oya icyo ku babyeyi ngewe nakubwiye ngo benshi abakobwa benshi bajyamo either nabirera either nabarerwa nabafite ababyeyi bitegekera uwagiyeyo yabivuganye n'umubyeyi ijyambere yabanje kumubwira uko ari byitwaramo amuha n'amakuru y'ibyo babaza kuko bihora ari bimwe anamubwira ati akanamubwira ati ikikubaho cyose jyumbwira nibyibirera ariko utarigeze abibwira umubyeyi nuko wenda either ntamufite cyangwa se bakomunikana nabi cyangwa nta byamubayeho nanone ariko buratikuba umubyeyi wohereza umwana n'umurenterina uhora uvugana na netise ndabyuka ko hari umukobwa wabaga muri South Africa w'umukobwa w'umunyarwandakazi nawe witabiriye Miss Rwanda mu mwaka wabanje banza ariko we ibikorwa yakoraga biratangaje kubera ko yagiye no ku mbuga nkoranyambaga atangira kuvuga uwo ari we ari umwana wakuriye ku muhanda ibikorwa bwo yakoraga nawe arabyumva nyine ni wa mwana wirera ariko marezema ko baje kumukuramo azira ngo utuzuza mezire z'uburebure ngaho nyumve icyo cyongereza cyakora kivugaga neza ariko yakuvuga ariko oya reka ndabona reka ntabwo nyankunda ko ikintu ntemera kivugwa ahantu nicaye muri kamera nyine ntabwo icyongereza ari ikimenyetso cy'ubwenge yego ntabwo ururimi ari ikimenyetso cy'ubwenge ntabwo aricyo kigaragaza ubwenge nawe ndabyemera kuki ubwenge tubureba muri rebu iyo mwaka urangiye yarangije imanite niyo yaba ari mu wa gatanu tujya mu ishuri tukareba biroteze kuki utegereza icyongereza siri ni vehicule hakazanye rega n'abajaji b'abarimu baba batwigisha ko baba bahari se bavuga bati umwana yitwara gutya niyo muhaye nyine kugendera kuri standard zipfuye ni ikindi kibazo uzanye abantu ngo turashaka ngo ubwenge icyongereza gusa tu biriya ni ibibazo se no wagendeye ku byo yasubije ariko ari mu ishuri n'urwego rubyemerewe
So urumva nabwo bo icyo nzi cyo bo birakangura ninagumaho ninagumaho birasaba nyine ngo umubyeyi umubyeyi uzahumbya umwana wakagiye batavuganye ngo anamukurikirane ndo nibyo nuvuga ngo icyo mvuga umwana wahohote warimo harije avugara n'umubyeyi we neza yabibwiye umubyeyi kete niba ari umubyeyi wacecetse ariko ibi byatangiye kugaragara kuko hatangiye kugera y'abana bari en contact permanent n'ababyeyi babo kuburyo mu gatiri no joro naraye nasinziriye bitagize isakire numva kana karakomanze akabibwira umubyeyi umubyeyi akaba yagira gute yabwira inzego ariko karegeya ntago nibuze kwirengagiza ko mu bagiye b'abanyarwanda harimo abagize amahirwe yo kwiga hakabamo abatarize ariko bakabyara abana kubera ko bazi agaciro k'ishuri bakagerageza kubigisha abo ngabo babyeyi hari abafite abana bagiye muri Miss Rwanda aka kanya niba kurikirana bino biganiro n'uburyo Miss Rwanda iri gutegurwa bari buze kuvuga bati ese burya koko hari byabaga ku mwana wanjye hari bishobora kuba byarabaye ku mwana wanjye yaragiye muri Miss Rwanda ubwo ngo ntago turi buze kumubuza gutekereza gutyo kandi koko barahari byanze bikunze batari bafite umwana kandi hari umuco hari nundi muco nshaka kuza kugarukaho karegeye umubyeyi mu Rwanda yufite umwana hari ukuntu umwana ashobora kugenda gakora ibye bitavuje kumukurikira ariko kubera kwa kundi nawe hari ubuzima ubamo uvuga ko umwana wanjye ariga amaze kumenya ubwenge akaba hari uburenganzira ndashobora kumurekera akajya n'ibyo bya Miss Rwanda naza kumva ko hari ibintu byabakoreweho ari buze kurenganya nde oya uregera ngo nyumve neza n'ababyeyi banyumve neza na ubwiye ngo buri mwana afite uko abayeho yego n'abamurera bamubyaye cyangwa bamurera bataramubyaye na communication iri hagati yabo na ubwiye ngo niba ufite umwana muri interna buri cyumwe buri minister tukavugisha animatrice cyangwa directrice cyangwa directeur buri rimwe mu kwezi cyangwa kabiri mu kwezi ukamusura ukamubaza ese ibiryo byaha bikugwa gute bigira gute ntabwo muri Miss Rwanda bamara ukwezi ariho wamuvanaho ijisho icyo ni icyambere yego mubanye gutyo waramukurikiranaga muri interina no muri Miss Rwanda wamukurikirana wenda hari ababyeyi baterereyo ibyo birashoboka icyakabiri ntabwo abakobwa bajya abakobwa b'abanyarwanda kazi bose bajya muri Miss Rwanda n'abariya si nabo beza pe je regrette gorodire ahubwo buri ya communication niho umwana ashobora guhohoterwa niba waramukurikiranye muri interina yarwara ukabimenya ibiryo bya mugwa nabi ukabimenya no muri Miss Rwanda ntihagira ukomanga ku cyumba cye saa cyenda z'ijoro azakubwira iyo communication itari perfect hagati y'umubyeyi n'umwana niho hahandi bashobora kumuhohotera ntabwira ababyeyi yego cyangwa se umubyeyi yarigize inyamaswa yarigize inyamaswa umwana atabimubwira bamuhohotera bati nimbivuga noneho aranyica yego urumva nuko harimo impande nyinshi ntago rero buri ababyeyi bose bohereje abana muri Miss Rwanda nabita gito hari abana biyoherejeyo hari abagiyeyo badakomunika n'ababyeyi hari abakomunika n'ababyeyi ariko batahohotewe nanone ntabwo uriya muhungu twavuga ngo bose arabazenguka sibyo hari uwagiyeyo afite umubyeyi bakomunika wenda n'uriya muhungu wenda akaba ataramutinyukaga sibyo ariko nituri bwirengagize ko Miss Rwanda ntabwo turi kuvuga iyo mwaka gusa niba yaratangiye 2009 nibyo mvuga bivuze ko kandi muri za 2009 urabyibuka kugera muri 2012 gutya na 13 muri education yarataragaho system yo gukurikirana n'abana cyane ku ishuri nka gutya abagiye basigaye bajya gusura abana bihoraho kandi ishuri ikabijyamo ndikwibaza muri iriya myaka yabanje urabona woherezaga umwana ku ishuri hari bimo benshi rwose maze kugera n'imyaka twize mwakiragiye bakoherezaga ku ishuri akazategereza kugaruka wagira hariya kubera uburere yenda wahayo mbere ukaba wagaruka mu rugo ari uko bafunze uwo mubyeyi suko yari yanze gukurikirana umwana we ariko nawe ntago wakirengagiza ubuzima buba buhari mu ngo cyane cyane mu byaro nkibaza nkuri buze gukurikira gasanga umwana we koko yagiye muri Miss Rwanda muri icyo gihe navuga ko ataba mufiteho kontrol ijana ku ijana kubera ko icyo ashinzwe ni ugushaka minivani no kumwohereza ku ishuri akumva ko byarangiye muri kiriya gihe aka kanya akavuga ati burya ahandi nohereje umwana wanjye nakoze yenda nararanga ese namukurikira none kumbi n'ibiriya bishobora kuba byarabyaye akagira ikintu gisa n'igikomere cyo kuvuga ngo bose byababayeho buribwa abagiye muri icyo gihe kandi bitanamuturutseho mu buryo bumwe cyangwa ubundi urakoze cyane nta rugororera nk'urundi byo ubimenye yego nta rugororera nk'urundi kandi kurera umwadoresa biravuna none utena umukobwa ibyo biragoye nta mubyeyi naveba nanjye narabyaye yego ariko nakubwiye ngo uko communication iba
haba no muri primaire umwana akiri primaire no muri secondaire gukurikirana umwana kumenya makuru umunsi wagenze ute icyumweru cyagenze gute iki gihembwe byagenze bite ibyo ababyeyi benshi barabikora ariko ntago babikora ku buryo bumwe hakaba nabana bananirana cyangwa bahisha ababyeyi amakuru so uyu munsi rero ikingenza abantu bagomba kumenya abanyarwanda ababyeyi nabo bakobwa ribu nurwego na parike n'ibindi n'urukiko ntabwo umucamanza yacu urubanza rutamugezeho ntabwo ribu yagenze icyaha idafitiye amakuru so tuvuga rero wivuga ngo umubyeyi yaratangira gukeka ngo n'uwanjye byamubayeho niba byaramubayeho 2014 akabiguhisha cyangwa akabikubwira nawe ukicecekera nubibwira inzego 2014 harakiriho siyayidi ntabwo bari kugenza icyaha batabonye n'uburibu gufata uriya muhungu nta makuru yahawe ibyaha biraba abantu bagahisha amakuru ribu ze yakurikiye ubwo rero bitaravuzwe icyo gihe utaravuze icyo gihe cyokora kwako kidasaza ubu yavuga yagenda akabivuga ariko nta mubyeyi wakwishinja cyangwa ngo atangire akeka umwana we ati n'ubu byamubayeho ntabwo uriya muhungu nabo bafatanyije ntabwo mpamya ko bazengurukaga bose baratoranya kamemu n'ubundi ntabwo byashoboka ese ibikorwa nk'ibi ngibi bigenda biba nka bya bindi twatangiriyeho ugasanga bikozwe nk'ubu mafia nyamara bikagira ingaruka ku bantu benshi twavuga ko ari uburangare bw'urwego runaka n'abantu bataramenya kumva agaciro accountability yabo ku buryo badashobora guhemukira abandi ubiriya biratwabikira kuki oya inzego z'u Rwanda zirakora neza ziri vigilant ariko zirimo abantu yego nta rwego rugira abakozi bazima icyari ijana ku ijana urumva reka umbwire ko hari n'abarokore banywa inzoga kandi pasiteri yirwa yidunda apotre ibikinisho nabo rimwe na rimwe bakaza bakanere ntabwo nahamya neza ko hatari umupolisi wambura kandi azi ko bitemewe ntabwo wavuga ko muri ribu hatarimo abantu wenda basambanya abagore ku ngufu ariko urwego ruba ruri vigila rurakora ntabwo wahamya ko hatari abantu bari mu nzego mu butegetsi abantu bamwe bashobora gukingira ikiba bakanyanga n'urumogi abo ni abantu ariko antake urwego ntabwo wavuga ngo ribu yararebereye kuko ubu yakoze niho iboneye amakuru barayayihishe cyangwa se akaba yarageraga ku muntu udashaka kuhita agira urumva nuvuga ngo iyo network uriya muhungu probable maka afite network irimo abantu bari mu nzego ariko inzego independent zigenga inzego zigenga ziri vigila amakuru yageze ku rwego arakoreshwa ari utayabonye ntacyo rwakora ariko urwego ntibibujije ko rubamo imafu yego urwego rugizwe n'ingano harimo imafu harimo imafu uruzumva ruri perfect ruzampamagariza isobanura n'ibinaniro nanjye njya huriya muhungu ari nta rwego wabona rutarimo abantu b'imafu kandi biraguye nuko no mu muryango hase n'umuryango w'abana batatu ko umwana agira akagukihisha ntase urwego rufite abakozi 200 bamagana kandi iyo urebye rimwe muri ba batatu wa mugano banyujemo ijisho ariko akaba yakwihisha nta n'umwe naba mbeshye kuko uribuka kera bagiparedinga ntibigeze guparedinga abapolisi 7 bari bariye ruswa mu bizamini bya perimi ubwo ni urugero ubwo niba ntibakimvuze n'izindi harimo abantu inzego zirakora polisi rib parike jovebye ariko mu bakozi babo mu bakozi b'izo nzego ishyamba si ryero hagiye habamo abantu babiza kwa witwaza izina rye ndakomeye nakujegeza ukanyumva hari uwitwaza hari uteshwa ku nshingano akabona ibibi biba akicecekera urugero hari n'uvuga ati bitanurukaho urumva hari n'uvuga ati ntibindeba ushobora gukwa ubuse nibyo twagize amahirwe yo kuba turi kumwe na Karejyana umunyamakuru akaba n'umubyeyi turi kuganira kuri Miss Rwanda twavuze byinshi nawe agenda atubwira byinshi uko yayibona amakosa agenda akorwa amwe aragaragara yenda yandi abahishe ariko byose yagerageje kugenda bitunyuriramo ariko nanone ntabwo twakirengagiza ko Miss Rwanda ari igikorwa cy'imyidagaduro kandi tutakirengagiza ko gishobora kuba gishimisha benshi kubera ko niba hari abantu bafata umwanya wabo bakajya kuri televiziyo bakabireba ndetse abandi bakumvisha babikurikira
igikorwa ubwabyo cyo ntekereza ko atari kibi ku buryo abantu twahita tugiciraho iteka ahubwo muri Miss Rwanda akakanya nkawe karegeya twahita tuyiciraho iteka burundu bihakorwa iki yakagombye kubigenda mu buhe buryo kugira ngo byibuze twumve niba koko n'icyo gikorwa ubwacyo cyari gikenewe cyangwa se cyaraje kigakorwa mu buryo butari bwo no wo bo araho nabonye basobanura ko ibihugu byose bigira za misi za z'icyo gihugu kuko bigeraho bakana competinga ku rwego rw'isi yego ariko Rwanda rutabaye mu Miss Rwanda ntago abanyarwanda bakwiheba ntabwo kwiheba ari uko bakongera turu di Rwanda bakongera igikombe cy'amahoro bakongera interiscolaire abanyarwanda baburi bibashimisha niba ari igikorwa gishimisha abantu kirima andi manyanga nakamera ukaraho n'urumugi warurekura kuko urujyana abantu ngohoro bakajya mu mafuri bose niba bishimye ikikorwa cyatangiye kugaragaramo kwangiza wajyagari kugakora ibindi kongera turu di Rwanda ukongera ubuse ko na champion ihuza amakipe y'uturere usara karere ka buri kipe ya futu nako ari amafaranga se kujya tajya mu makipe ejo gatsibi gahura na ngoma impamvu nayo mvuze kuri icyo ngicyo uri mukuru nta buryo waba utarabyumva kandi nange narabyumvise nubwo nange ntari muto cyane ariko narabyumvise mu Rwanda ukunda kubona bosinzi niba tubyitaka ariko ni nako biri mu Rwanda hari abakobwa turi beza dufite abakobwa beza cyo ni ikintu kivugwa rwose tutatinya kuba ko gihari nuwe ngatekereza niba koko hari abakobwa beza bivugwa n'abakobwa b'abanyarwanda bazatangira kwiyumva ko ari beza nibumva ko hari abandi bagaragaza ubwiza kandi biyizeho bwa bwiza kuki icyo kintu utashyigikira ko gikorwa ubwo bwiza nyine bukamenyekana bukanaratwa n'ahandi ariko mu byiza nyine oya abakobwa beza mu Rwanda barahari ndabizi nta no dukeneye kubyereka mu mutako wacu sibyo noneho buretse nibyo ibi ni ukwigisha no nta wihuta yego abakobwa beza mu Rwanda turabafite pe bari abajya muri misi babara binyuma narebye nuko bo nuko nukwiyumva nukwiyumva ariko abeza aba basigaye nukwitaka urumva barasaba imanite barasaba ibiro mbere barebaga nibiro yego nikameme nese umugore ufite 48 ntago yaba mwiza urukumva bya bintu bitagira standard yaba mwiza kubera ko ubwiza bw'umukobwa w'umunyarwanda ntago ari kunanuka yizwe yiza ni rurati ntago ari kuba nyama yarwo oya ashobora kuba umukobwa mwiza afite amataye yuzuye ariko utangiye ati abibiro oya abo burebure butageze kuri metero n'igice oya kutese ibyo ni kubura standard ibyo ni kubura standard icyakabiri kuvuga ngo turabizi isi yose iranabizi ko dufite abakobwa beza ariko ntabwo ari hariya tubarebera bari 20 se bari represente igihugu uvuga ngo ubwiza icyakabiri rero ubwiza reka nkubwire ubwiza ngo bw'umukobwa bushobora kumugeza ibwami ubwenge bwe bugira bute nibwo bugenewe azahamara abamizi abakobwa bacu iyo bageze ku rwego rw'isi bigenda bite birabita bikwereka inzira byanyuzemo urabyumva byumvikane gutyo ubwo ahubwo turaseba kuko niba twohereje umukobwa twatoranyije ngo ni mwiza yagera ku rwego rw'isi bakamujogora c'est parce que twatoranyije nabi kuko twarebye taye twarebye kuba ari maneke n'ubwonko ari maneke ariko dutoranyije umukobwa w'amataye n'ubwonko bwuzuye yagera ku rwego rw'isi agatsinda so kuba dutsindwa ku rwego rw'isi byerekana ko twahisemo nabi hari iminsi w'isi batora rwose ukibaza koko niba koko yitwa minsi tukibaza icyo tureba nange ariko nyine babarebye ubwenge baramubaza ashima agasubiza bamubaza astronomy agasubiza bamubaza agriculture akajyamo twebwe turi gutora na minsi utazi geography nationale utazi umubare w'imirenge utazahatuye haro none yagera ku rwego rw'isi ubwo utazi igihugu cye yamenye cyane yagera hari abakafiri akajogoka kubera iki twatoranyije nani nibyo karegeye ubwiza tuvuga nyine utubwiye uburyo nyine bigenda ariko se ubwiza twakagombye kuba dufata nk'abanyarwanda ubwiza buvugwa kuri wowe ubwo bwiza nyine twakagombye kuba turata nk'abanyarwanda abakobwa babayo b'abanyarwanda kazi bafite bwa kiswa ubuhe umukobwa mwiza kuri wowe ubundi ni uwuhe wiyumve ariko akicara gatuza nk'uko tubafite benshi ubundi ikibazo nk'icyo nakagombye kuzakibazwa nk'umukonsulta
iriya kipe nkeneye nkababwira ariko reka nkubwire muri rusange ubwiza bw'umunyarwanda kazi hari ubwo bwiza bwo ku maso ku mubiri no mu mutwe n'umutima yego uri ujya kwita abantu inyana zimbwa abamuruta n'abaruta uriya wamwita mwiza wa mukobwa umwe babwira ngo uwo mukobwa aratukana ngo natutsede mwabu kimwe ngo ntabwo bakira umukobwa mwiza cyane kuko wabumeze ubwiza bw'umunyarwanda kazi umutima uburanga ubwenge kwihangana koroherana nta kindi ariko ijambo nkari riva mu kanwa k'umuntu narumwe kabisa bira byose ni bikwereka uburyo twagiye duhitamo ntabwo ari ubwiza rero ntabwo ari ubwiza icyo zero ntabwo ari ubuhanga icyo zero kuko ubuhanga twagahumbye kujya muri data za rebu wabonye angahe urangiza siziye naho yatsinzwe tronkome asibira mu wa kane turimo kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu twavugaga kuri Miss Rwanda karegewe nta nubwo yemera iryo rushanwa ariko birumvikana giye atanga amafaranga ajya muri Miss Rwanda bayashyira muri gumaguma na Tour du Rwanda cyangwa interscolaire cyangwa interdistrict ibyo bintu byo gukorwa birahari byashimisha abantu ariko urumva biri mamaye umukobwa mwiza yakagombye kuba ari umukobwa ugaragaza indangagaciro z'u Rwanda ikibabaje cyane nuko no mu mashuri abanza tutakibonamo ibibuga byibuze by'umupira ngo bizamure n'izo mpano za futbol araho biri hari ababyina kinyarwanda hari abambara urugori hari abakenyera ukabibona neza yo buryo yogiye mu bukwe kandi akaba umuntu niba abonye akana kaguye akakegura yabona umukecuru agwana ijerekani akayimutwaza wasitara ati mpore ntabwo ari ukujya kwirwisha ndagushimiye cyane karegeya ubutumwa bwa nyuma ubutumwa bundi dusoza kubera ko atari ubwa nyuma kubera ko aho urahora ni mu rugo watanga ubutumwa usoza abanyarwanda bakagira icyo bamenya kuri Miss Rwanda ndetse n'ibindi byose twavuga guhaho tugasoza ikiganiro ngushimira n'umwanya wawe ya ubutumwa nuko ngushimira Rib Dabor kuko yatunze igitoroshi hariya ariko nayo igire ubukangurambaga abantu bajye bayiha amakuru ku gihe ibintu niba bibaye imyaka itatu ine kuki abantu bayihisha amakuru hanyuma n'abantu bumve ko niba uri umubyeyi Miss Rwanda nge sindi mu bayihagarika niba bidashobotse ngo batubaze abanyarwanda cyangwa se bice mu nteko twitoreye babaze bati kuko murabona ari ngombwa ko Miss Rwanda ibaho niba bitabaye igakomeza umubyeyi wohereza umwana muri Miss Rwanda nibavugane nibakomunike nk'uko umwana ajya muri internet ukamukurikirana mukurikirana yagiye muri YouTube camp iyo nzira yose y'ubumisi umukurikirane mubaze bise bimeze bite ese bibiri ibyo numva bivuga none byaracitse et pourquoi pas ese iyo company y'uriya muhungu bafashe niyo kamara byabaye igikorwa cya ministeri cyangwa bikaba igikorwa cya hari byinshi byakorwa hari byinshi byakosorwa kuki uri ibundi kuki uriya muji uriya wahoza ari judge kuva 2009 akaza kubivamo uvuga ngo babiragije ibirura agaproposa ko bijirwa n'abagore kibitakorwa dufite CNF dufite za profame dufite za haguruka dufite Rwanda Women Network aho bose n'abantu bashobora gufata kira gikorwa bafatanyije na ministeri y'umuco kuki ibyo birura biguma mu bana b'u Rwanda oya urakoze cyane karegeya gumana n'umuryango TV ibiganiro byacu byo bizahoraho nkwibutsa ko ugomba niba ukeneye kugira icyo tubaza jya muri comment twandikire tuzatugaruka mu bindi biganiro tugusubiza ndetse tunagufasha gusobanukirwa byinshi ku muryango TV nandi kumwe na Karegeya Omar nange ndi Joseph Radukunda turabashimiye murakoze Muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza tubafite Professor Langate dushe na tuwarete byose byiza cyane dusanga imbere ya gare ya Remero unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icro Plaza
Waduhamagara kandi kuri 0788 82 45 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza.